ariko na biraranga indakade y'imisi ni mibi byose birashira y'imisi ni mibi byose bigenda kubireba ni nyuma y'imyaka 20 ukuri nibwo kuje kumenyekana hagati y'umugabo n'umugore babyaranye abana 5 ubu mugabo yaje kumenya ko abana bose uko ari 5 atarabe ahubwo araba undi mugabo nubwo yabanaga n'umugabo we bwite mu byo bwemewe n'amategeko n'umugabo w'imyaka 57 ukomoka mu gihugu cya Nigeria yaje kugwa muri koma agwa mu kantu Burundi ubwo yavumburaga ko abana 5 yitaga karabe ahubwo atarabe ahubwo araba undi mugabo umugore yajyaga atera kabariro n'undi mugabo bikarangira ari umutenda naho umugabo we nta nagahwiho inamba nyuma y'imyaka 20 yaramaranye n'uyu mugore we byemewe n'amategeko yavumbuye ko aba bana rero yitaga arabe ahubwo atarabe ahubwo araba undi mugabo uyu mugabo w'imyaka 57 yavumbuye aya makuru atangaje nyuma yo gukora ibizamini bya ADN iyi nkuru ye yasakaye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye umwe ubahoze ari umunyamabanga wihariye uwahoze ari ministri wa FCT Nibala Mohamedi yaje kubwira itangazamakuru ko umugabo w'imyaka 57 yakoreye ibizamini bya ADN yari inshuti ye abikorera ku bana be 5 bwite bo yabyaranye n'umugore we ngariko mu bo yabyaranye n'umugore bose nta numwe yasanze ari uwe amaze imyaka 20 niko nawe yabivuze ati mu myaka 20 nibwo bamaranye babana n'uyu mugore we benshi mu nshuti z'uyu mugabo bamubwiye bati ugomba kwihanganira ibi byose nk'umuntu w'umugabo ukihagararaho ntugaragaze uburakari bwinshi bushobora gutuma hagati yawe n'umugore mukomeza gushwana nimwe muzi neza ukuri kw'ibirimo indani mu nzi wanyu nyuma y'imyaka yose nyuma yuko akoresheje ibizamini rero by'aba bana bose uko ari 5 nta numwe yaje gusanga ruwe ahubwo bose yasanze arabundi mugabo waryamanaga n'uyu mugore we iminsi itandukanye abantu benshi baje gucika urondo gukubera iyi nkuru nubwo nyine hatigeze hashyirwa hanze amazina n'imyirondoro y'uyu mugabo ndetse n'umugore ariko ibibera mu nzu indani birangira kenshi rimwe na rimwe benshi bakoze gatanya ese koko birashoboka haramutse hakozwe ADN hagati mu miryango ku bagabo n'abagore bafite abana igatangira ubuntu nko mu gihugu cyacu nibande basanga abana babo ari ababo bwite batari ababandi bagabo ni ikizamini gikomeye hagati y'imiryango itandukanye gikomeje kugenda kigaragara cyane cyane muri sosiyete nyarwanda ku bibazo bikomeje kugenda bigaragara bivugwa yuko bamwe mu bagabo n'abagore baba batera inda abandi bagaterwa inda n'abandi bagabo batari abagabo babo bikarangira abana babyaye babyawe mu ibanga ntihagire umenya ukuri kw'ibirimo wa mugabo akarerera abandi bagabo atazi ko abana arabe inkuru yindi yakababaro n'umugore wapfiriye mu mpanuka yakoze ubwo yakurikiranaga umugabo we akeka ko agiye kumuca inyuma naho ni muri iki gihugu ni ku mugoroba wabanjije ubwo rero umugore witwa ni Kalabari wo mu gihugu cya Nigeria nawe yakoze impanuka ikomeye cyane iranamuhitana ubwo yarakurikiranye umugabo we mu muhanda wari kumwe n'undi mugore aho rero hakekwaga ko bari bagiye gusambana bivugwa ko uyu mugore yapfuye hashize iminota mike cyane ajyanwe kwa muganga nyuma y'impanuka ababyiboneye bavuga ko uyu mugore yabonye umugabo we mu isoko ry'ubucuruzi aho ngaho muri Kalabari ari kumwe n'undi mugore yaketse ko rero bakundanaga mu buryo bw'ibanga hanyuma ahitamo kubakurikira ngo arebe aho bagiye ubwo bari barangije guhaha uyu mugore ngo yabonye umugabo we yinjiye mu modoka ye huti huti hamwe n'undi mugore wundi yahise nawe afata umwanzuro wo kubakurikira ngo amenye ibyo bagiye gukora ariko agendera ku muvuduko yatwariragaho wari muremure cyane watumye rero imodoka ye ibirinduka iri birandura iragenda iramubirika umugore akubita gatuza kuri kabine y'imodoka yaratwaye nuko ipine y'inyuma nayo iracika kubera bordire yakaseho nuko umugore ahita ajya muri koma mu kumukura mu modoka bamugejeje kwa muganga ahita yitaba imana wabyiboneye bwite yasobanuriye itangazamakuru ati uyu mudamu yabonye umugabo we bavuye mu iduka nuko yihutira gutwara imodoka kugira ngo abakurikire
umugabo yabonye imodoka y'umugore we imukurikiye. Umugore yagize umujinya mwinshi atwara n'umuvuduko mwinshi. Uwo wababonye yagize ati, nari ntwaye ndi inyuma yabo gusa. Mu minota itarenze itatu habaye impanuka, igihe umugore rero yapfaga yari yataye ubwenge. Umugabo wirukaga yahise arekura umudamu bari bari kumwe, yihutira kuza kumufasha kuzuka. Yahise ajyana mu bitaro umugore wako kanya. Nyuma y'iminota mike cyane, uyu mugabo wari waciye umugore w'inyuma ajyanye n'inicoreke. Uyu mugore yaje kwemezwa ko yapfuye kubera ibikomere yagiriye muri iriya mpanuka. Umugabo we nawe yahise ajya muri koma nyuma y'uko umugore we amuguye mu biganza asize iyo nshoreke. Ubwo yavaga ayo nshoreke yari yayisize ku ruhande, akaza n'imodoka aje gutabara umugore we wari umwirutse inyuma amukurikiye ashaka kureba aho iyo nshoreke yari ayijyanye. Nyuma yo kuyihahira muri supermarket, ajyanye ibyo bari bamaze guhaha bagiye gusangirira mu rugo aho bari buze kunezeranwa. Anuvugishije saramusubiza ngo abe binterye nisomereje urunari ngo namajyambere we. Imisi ni mibi byose birashira, imisi ni mibi byose bigenda tubireba. Shaka amajyambere nicyushaka, shaka amajyambere ibiziriba. Imisi ni mibi byose birashira, imisi ni mibi byose bigenda tubireba. Ko mbona ibyiza bizenguruka nabiroranga indakadege. Imisi ni mibi byose birashira, imisi ni mibi byose bigenda tubireba. Shakanguhe urere bw'ubushingiye kukiwe. Imisi ni mibi byose birashira, imisi ni mibi byose bigenda tubireba. Umwana wa kera bamuhoreshaga ibiryo, naho umwana w'ubu yarize bamuhisigara ngo n'amajyambere we. Imisi ni mibi byose birashira, imisi ni mibi byose bigenda tubireba. Umwana wa kera bamureshaga ibiryo, naho umwana w'ubu yarize bamuhisigara ngo n'amajyambere we. Imizi ni mibi byose birashira, imizi ni mibi byose bigenda tubireba. Nicyushaka amajyambere nicyushaka ibiziriba. Imizi ni mibi byose birashira, imizi ni mibi